yesi ni wa muhungu radari mobile Rwanda televiziyo ni yayindi ni Souvenir TV show yatubagezaho ibiganiro byinshi bitandukanye kandi byiza njyewe na Souvenir salama salama Salama. meze bitese Ibintu ni wane, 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 gira ne. icyo ubwira abakunzi ba Souvenir TV Oh, show abakunzi ba Sony TV Show ndabasuhuje cyane. Aho muherereye mu bice bitandukanye. Duhere i Kigali aho duherereye Amajyepfo, Amajyaruguru, Uburasirazuba, Uburengerazuba ndetse n'abari muri diaspora. Mwese tubahaye ikaze kuri Sony TV Show. Tugiye gufatanya ikiganiro, tugiye kwiganira, tugiye gukubita hepfo tugaruke hino. Nta muntu hano turi bwime ijambo, buri wese n'ikibazo cye araza kumanuka muri comment yandika icyo cyose yaba afiteho, ndetse n'umuntu wenda ashaka ko ubutaha twazaba turi kumwe twiganira duseka twishimye ibintu bigenda neza. Turi muri weekend, dukeneye vibes ziri hejuru, dukeneye gusangira, dukeneye kuenjoyinga. Mbona no kubabwira ati ejo umuntu uri tayari ambwire anze anemo, cyangwa se mu kimwe uri hafi yanjye uri mu nce za Remera, Kimisagara, Giporoso hariya ya Remera nyine, Kicukiro, uri za Sonatiba ze za Gikondo, mwese uri hafi azanyandikire ahita aza njyewe ndamwemereye mutemo fanta. Ibintu by'amayoga wapi kabisa, murabizi njyewe ndi murokore. Akubwiye mvuze murokore abantu batangira kuvuga ati batangira kundebera inyuma bati reka reka reka, ariko umuntu wese aba murokore ku giti cye. Icyo navugaga rero, umuntu wese uri tayari cyangwa kuntumira cyangwa amutumira ino weekend agomba kuza tugasepera. Yes, ya nabakiri. banazemo ibintu biri sawa cyane Souvenir. Yes. Impamvu turi hano ni ukukubaza ubuzima bwawe butandukanye, ikiganiro cyiza kigiye kujya gica kuri TV Souvenir. Tumumenyereye ku yandi mateleviziyo ariko mu bintu byasaga bagenda bamugwa gitumo agenda arwana atandukanye, biriya bintu n'ubuzima bwa Souvenir kuki bihoramo, kuki biba bimeze kuri. Wenda sinzi ngwena na isura mu yahe magambo, ariko biriya ni ibintu nanjye nza nkabona binyituyeho. Ni gake uzasanga njyewe ngenda nkajya kuri TV nkavuga nkavuga nijyanye, ni gake ndabikora ariko ni gake. Akenshi usanga banguye tumo bansanze nibera hano, ndi gufura, ndi guteka, ndi koza ibyombo, n'ibindi n'ibindi, ukabona banguyeho amakamera hejuru. Ariko ubundi biriya iyo bibaye ntekereza ko wenda ba nyirabyo baba bakeneye inyungu zabo, sinanaba gaminga na ngomba agira n'ikibazo. Ariko nanone njyewe wenda icyo navuga ni uko biriya ntabwo mba nta hantu tuba duhuriye, urumva bangwaho nk'uko n'undi wese bamugwaho, ubundi bagakora ibyabo bakagenda. Nese utekereza ko byaba biterwa n'iki, koko bishobora kuba bibangamiye ubuzima bwawe, yenda Of bishobora course. kuba ari byinshi bigenda bitakumerera neza cyane, wowe utekereza ko byaba biterwa n'iki? Icya mbere kibitera ni uko urabona wenda kubera kugaragara wenda ku ma YouTube n'iki, abantu baba batangiye kukumenya. Rero uko abantu bakumenya, ahantu bakumenyeye biba ngombwa ko bagaruka kureba uko umeze kugira ngo nabo binjize, niko njye mbitekereza. Rero nimba umuntu ashobora kujya kuri channel agakora video ugasanga yinjirije ba nyiri ubwite, kwaba kugwa gituma kuko wenda ari inyungu runaka bagukurikiyeho, nyine ni si igitangaza. Rero ntekereza ko ikibi batera ari uko baba bagira ngo bicururize bibonera amafaranga, ugasanga rero ni icyo kibazo cyagiye kibitera. Abakunzi ba Souvenir TV show bashaka kuba bibaza icyo kibazo, ngirango urakibasobanuye kandi baracyumvishe neza. Twigarukire ku buzima bwawe bwite. Ubuzima bwawe bwite muri rusange nibwo tugiye kujya tuganiraho, kwa kwa abantu benshi baramenyekanye kubera ayo mateleviziyo atandukanye, ariko ntabwo bazi Souvenir ni muntu ki. Souvenir ntabwo bazi ni umuntu ukunda gusenga se, ni umuntu ukunda ibintu bijyanye n'imyidagaduro se, Souvenir akunda iki, ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Ndumva twahera duhere mu Njewe bijyanye. abantu ndi babibaza wenda niyo twaheraho cyose, abantu wenda baba bafite amatsiko urumva abasha kumenya wenda Souvenir ni muntu ki. Ubundi Souvenir tutabona hariya ku ma YouTube, ubundi Souvenir mu rugo, Souvenir twahurira ahandi hantu, ni umuntu umeze gute? Souvenir ni umuntu ukunda gusabana, ni umuntu ukunda inshuti ze, ni umuntu ukunda kubana n'abantu, kandi ni umuntu ukunda imyidagaduro, ni umuntu ukunda kuba ari kumwe n'abantu muri rusange. Numva ari icyo navuga ahanini, nyine uwo niwe Souvenir.
wenda usanga ari abantu bafite ibindi bibazo ku mpande, wenda nabo bajye bajya mu makomenti babimbaze, batubwiye n'icyo bashaka ubutatu twabakorera kugira ngo bitworohere, ariko wenda nicyo navuga, uwo niwe souvenir. Ukundi inshuti, kuko ari kumwe n'abantu asabana, souvenir wanga karengane, souvenir wanga umuntu umubeshyera, souvenir ukundo kuri souvenir umenyewe nk'umuntu wenda ngo uhora mu bakobwa icyo ariko utandukanye n'uwo ngo nyine, of course ngira ngo barabyumvishe neza cyane souvenir ko atandukanye n'uwo bari bazi, ariko hari abantu bafite ibibazo byinshi by'amatsiko bajya bajya muri comment, buri muntu akabaza ikibazo, ikiganiro gikurikira souvenir akazabasha kugenda akigusubiza kabisa. Souvenir kuri kwayura naniwe urumva kubera ko aba ariho akantu kakabeho n'iki, kandi buriya rega igihe cyose ntabwo kubera bigaragaza ko umuntu ananiwe, ushobora kuba afite imbeho ashonje yagize ute akonye muri ibyo byose, nuko nkonje iyo nkonje akenshi ndayora cyane. Yego, tugarutse akiri ku buzima bwawe kubera ko nicyo kintu kiganiro kiba kigamije, tuba tuganira buri munsi hazajya hajyaho ikiganiro cyawe uri kugaruka ku buzima bwawe bwite uko bwagiye bugenda. Si souvenir yarangije kwiga, souvenir kuri bigeza ubu ngubu akora iki? Souvenir ntabwo navuga ko narangije ko kwiga bihoraho, ahubwo narasoje isa ku isa nasukura nje nasoje atandatu yisumbuye, abo twiganye bo barabizi, yaba primary yaba troncomel na nyine na high school nyine muri rusange, aho nize superior harimo abantu benshi twiganye, mbonera no gusuhuza wari prefe wacu bamwitaga gashagasa ari umurundi nyaruguru ahazwi nka mabawa cyangwa se nyamyumba secondary school, abahize mwese ndabasuhuje, bayitwa bashora bitwa ba Bonner yabitwa ba Clementine na ba Rehema ba Yasenta, ni benshi abana twiganye mwese rombonye yo kubasuhuza, ba Alexis Duaye mwese ndabasuhuje cyane, ba Rafiki ni benshi cyane kabisa mwese mbonye yo kubasuhuza, na hano twizo nyine niho nasoreje icyiciro cyisumbuye cy'amashuri nyine tu secondaire. Souvenir impamvu turi kubaza ibi ngibi ni ukugira ngo n'abandi bose bari bazi souvenir muri ra shusho bamenye na souvenir wundi utuje ukunda kubaganiza ku buzima bwe bwite. Ndumva wenda ngiye ibibazo ndi kubaza ni ibibazo bikeye tuzi mu bantu bakunda kwibaza ku bantu bitewe n'uburyo babona souvenir, bazi ko ari umuntu ukunda kugaragara ari kumwe ni gitsina gore bagiranye ibibazo bari kurwana. Ese biriya bintu byo urabivugaho iki, kubera iki nyine usanga ubibamo cyane? Aho si wagukunda abakobwa aho waba wibeshye cyane, kubera ko ukunda abakobwa no kuri kumwe nabo biratandukanye, byaterwa n'icyo wita gukunda abakobwa. Kuko ukunda abakobwa ni wa muntu ubusanzwe usanga ari bwo buzima yiberamo muri rusange. Umuntu wese agira ukuntu ateye, ntabwo tugira inshuti z'abahungu bonyine, tuba tubona kugira inshuti z'abakobwa nk'uko nandi gusuza abantu twiganye mu mishuko nasuhuje abahungu tuza n'abakobwa, kubera ko rwose twese turi abantu, turi abanyarwanda, byoro ntacyo bitwaye. Gukunda abakobwa rero ntekereza ko ni gake bambonye nza ku YouTube nkavuga ngo ngiye nkunda uyu muntu, abo nabivuzeho ni nka babiri kandi abo ndabemera, twarakundanye birahagarara aka kanya ndi single, bisuremo ndi single. Bara bose rero ubona baza barwana bagira ute ni akazi kabo ni ibyabo, ariko nta n'umwe nkundana nawe. Mbonera no kuvuga wena kubijyanye n'uriya mukecuru baba bazi ko wena nkundana nawe wapi, kuko bamaze nsi babibona yaba ku macuno yose ngenda nambukaho babona ko njyewe nta kintu na kimwe mvugana n'uriya muntu, uretse kuba wenda baba bashaka ngo dukundane, ko sinakunda n'umuntu ufite umuhungu tungana, ese ibyo byavugwa hehe? Urumva byaba ari ibintu nta n'umucurimo kabisa, rero niyo mpamvu mba nabigendeye kure nkabyirengagiza. Ok, souvenir ntabwo tubashije kuganira igihe kinini, ariko ibiganiro bye bikurikira bizajya mugenda mubibona. Ariko njyewe nka radari mu by'u Rwanda nibarije ibibazo byanjye, mana mfite amatsiko
nawe wajya muri comment ibibazo ushaka ko tuzabaza Suvene cyangwa tuzamukubariza cyangwa uzamubaza umufite w'amatsiko ku buzima bwe bwite cyangwa muri rusange wumva wabaza Suvenire wabicyandika muri comment then tukazakimubaza ku kiganiro gikurikira. Mwakoze cyane kandi mwakoze kugenda mukurikira ibiganiro bya Suvenire uko bwije n'uko bukeye tuzatugenda tubibagezaho. Bye bye.